turi ku isaha y'isaa 12 hano mu gihugu cy'u Rwanda bikaba ku isaha y'isaa 10 ku isaha ngenga masaha GMT n'umwanya BTN TV ibagezaho amakuru hagezweho muri aya masaha nitwa Karera Kayihura ndi kumwe na ntwaritse zo ku buhanga bw'ibyuma amakuru yacu tuyatangira twihuse reka tuyahere ku itangazo ry'umujyi wa Kigali humenyesha ko umuturage ufite ikibazo kihutirwa nko kugera kwa muganga afite urandivu cyangwa yabimenyesha ubuyobozi bumwegereye agafashwa kabango hari imodoka muri murenge ufite zirimo kunganira waba ufite ikibazo kuko cyumvikana muri bihe bya COVID-19 ku bindi bisobanuro bavuga yuko wagira ikibazo yahamagara nimero ya karere aheremo itishyuzwa akaba yafashwa muri izo nimero abari Kicukiro barahamagara 4575 Nyarugenge barahamagara 4025 Gasabo barahamagara 1520 umujyi wa Kigali muri rusange ni 3262 ndasubiramo abaherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro barahamagara 4575 Nyarugenge ni 4425 Gasabo 1520 umujyi wa Kigali ni muri rusange 3262 akaba ari uburyo abantu bafite impamvu zumvikana nko kujya kwivuza bashobora gukoresha kugira ngo babashe gufashwa kuba bagerayo dukomeza n'amakuru yacu nyuma y'inkuru twabagejeje abaturage ba Rukomani mu karere ka Kamonyi bavuga ko babangamye n'ibirombe by'uwitwa mugabo bibangiriza imyaka ubu ngubu nyir'ibirombe icyo gihe yavuze ko itangazamakuru ritari mu bashinzwe kuba bamubaza ibingi bijyanye n'ibirombe kuri ubu ngubu urwego rushinzwe iby'amabuye y'agaciro mu Rwanda rukaba rwatangaje ko yirwimizimo n'ubundi atarasanzwe afite uruhushya rwo kuba yakora biriya bikorwa Mu minsi mike ishize nibwo twa twabagejeje inkuru ya bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rukomani mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda bavuga ko bafite ikibazo kitaboroheye cyane cyane umuryango twa twasanze uturiye ibirombe by'uwitwa mugabo ibi birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro uyu muturage yavugaga ko bibumangamiye kuko ngo amazi amanuka muri ibi birombe agaca mu murima we ndetse akanavuga ko ahura n'ibindi bibazo biterwa n'ubu bucukuzi nk'uko ari yabidutangarije muri ubu buryo yine byaterwa n'ubushobozi umuntu afite wenda ashaka kwacukura n'izo tini yaza tukavugana wenda nkajya kwishakira ahandi kuko nta mwima kugira ngo yicukurire yishakire kibese ko nta bushobozi mbifitiye ariko haje ufite ubushobozi yaza tukumvikana hose hasigaye akangurira nkajya kureba aho izo tini zitari hagura uretse ikibazo mfite ni ikibazo cy'amazi acaho ngaturuka muri iyo kampanyi ye icyo gihe nyiri ibi birombe yitwa mugabo tuvugana nawe ku murongo wa telefone yavuze ko itangazamakuru ntacyo ryamubaza kuri iki kibazo kuko ngo ridashinzwe iby'ubugenzuzi mu mvugo yihenura akaba yabigarutseho agira ati ushinzwe akazi k'ubunyamakuru hari abagenzuzi bashinzwe kugenzura igomba barahaje mingi urumva umurimo usigayemo yanze kuvamo imvura rero igwamo igakushumura ntabwo ahenge utegeka imvura ngiye kugira nadatuka imingoti ninge uzaka kumucukura imingoti amazi ava mu birombe byawe niko avuga we ava mu birombe byanjye sesesite ava mu birombe byanjye ni utuye hari wenyine ibi byatumye tuvugana n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro peteroli na gaze RMB Bwana Dushimimana Narcisse ushinzwe iyubahirizwa ry'amategeko n'ubugenzuzi muri iki kigo adutangariza ko baje gukurikirana aya makuru ariko andi makuru avaga muri iki kigo n'ubundi yavugaga ko ngo uyu mugabo basanze nta n'ibyangombwa by'ubucukuzi afite tuhita tumubariza icyarimwe no kuba muri uyu murenge wa Rukoma habarirwa amakampani y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro arenga 10 kandi muri yo ngo agera kuri 4 gusa yari afite ibyangombwa mu kiganiro kirambuye natubwira n'itegeko icyo riteganya ariko ubundi mu bisanzwe iyo umuntu yihaye kujya gukora ibikorwa nk'ibyo by'ubucukuzi udafite uruhushya abikurikiranwaho n'amategeko kuko ari itegeko ririhana urumva uvuga ibyo itegeko rivuga umuntu wese ushakashaka ucukura utunganya ucuruza mu by'agaciro cyangwa kariyeri nta ruhushya abakoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko handitswe igifungo kitari munsi y'amezi abiri ariko kitarenze amezi atandatu niho hazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko nta atarenze miliyoni eshanu urukiko rutegeka kandi ubunyagwe
bw'amabuye y'agaciro cyangwa kariyeri byafatiriwe muri biri mu biko bicuruzwa cyangwa bitunganywa nta ruhushya. So ngicyo ikitegeko riteganya ku bantu nk'abo ngabo baba bagiye muri ibyo bikorwa badafite impushya. Hari n'andi makuru twumvise ko Kamonyi rukoma abazwi ibirombe bisaga 10 bijya muri 12 ariko ngo bine byonyine nibyo bifite ibyangombwa. Abakora nta byangombwa muri rusange bo mwababwira iki? Niko no kwirinda kuko harimo impanuka zishobora gutwara ubuzima bw'abantu zangiza ibidukikije ibyo byose ni ingaruka zizanwa n'abantu bakora ibintu badafite uburenganzira cyangwa bakora batazi. So wasanga wenda uwo mubare ari byo nkuko nubwo ntafite imibare aka kanya ariko muri gahunda tumaze iminsi hari gutangwa impushya ahantu hose hagiye hagaragara ko hari amabuye hadafite abahakorera bafite ibyangombwa. Yakomeje asaba inzego zitandukanye z'ubuyobozi kugira icyo zikora kugira ngo niba koko ubu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro bukorwa hadakurikijwe amabwiriza cyangwa se amategeko nk'uko amategeko abiteganya ko hagomba kugira igikorwa akubahirizwa. Ubu rero uwo muntu numva rimwe ari mugabo niba ari inde nawe aramutse ari muri uwo murongo akaba akora nta byangombwa afite inzego zihegereye z'ubutegetsi bwite bwa leta cyangwa z'umutekano zakabaye zimufata ntabwo yakora ku manywa y'ihangu ngo agende yihandagaza akore nta byangombwa afite. Mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda nari Sarasa na Yusha Mahoko BTN TV. Komeza n'amakuru yacu abantu barindwi mu karere ka Kamonyi ni bamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bakurikiranyweho icyaha cyo kwicisha inkoni umugabo witwa Habineza Cyprien bamukekaho ubujura. Habineza Cyprien w'imyaka 31 y'amavuko yafashwe n'abanyerondo mu rukera rwo ku wa 17 mutarama wa 2021 yikoreye umufuka urimo inanasi bakeka ko azibyo bahita mujyana bamushyikiriza abakozi baho yazikuye. Abakozi baramurambitse hasi baramukubita kugeza igihe ashiriyemo umwuka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musambira yitwa Mpozinzi Providence yabwiye ikinyamakuru igihe dukesha inkuru ko hamaze gufatwa abantu barindwi bakekwaho kumukubita agafati abakekwaho kumukubita bikamuviramo urupfu. Barafashwe ku cyumweru twafashe batanu n'ejo hari undi wafashwe ndetse no mu ijoro ryakeye hafashwe undi. Mu bafashwe bose batandatu bafungiye kuri sitasiyo ya RIB y'akarere ka Kamonyi naho undi umwe warayafashwe aracyari kuri sitasiyo ya Musambira. Nyuma yo gufatwa bagiye gukorerwa dosiye bashyikirizwa ubushinjacyaha nk'uko amategeko habiteganya. Uyu muyobozi kandi yavuze ko ku bufatanye n'izindi nzego zirimo RIB hakomeje iperereza kugira ngo hamenyekane n'abandi baba baragize uruhare mu rupfu rw'uwo musore kugira ngo babiryozwe. Mpozinzi yibukije abaturage ko ntawe ufite uburenganzira bwo kwihanira ahubwo iyo umuntu afashwe akekwaho icyaha akwiye gushyikirizwa inzego zibishinzwe. Yasabye abaturage kandi kwirinda ibyaha ahubwo bakitabira umurimo kugira ngo batere imbere kandi imibereho yabo ihinduke myiza. Yibukije ko ufite ikibazo wese akwiye kugana ubuyobozi bukamufasha kugira ngo bagishakire ibisubizo. Tugaruka mu mujyi wa Kigali Nyarugenge umurenge wa Gitega abaturage bakomeje gusahurwa amazu yabo bavuga ko bigirwamo uruhare n'abanyerondo. Ibi ngibi bakaba bitangaje ubwo ku munsi w'ejo hari uwibwe ibye akaba yemeza yuko ibi byose byakozwe abanyerondo bareberera Remi Ngabo Nziza. Ni umuturage utuye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Gitega umudugudu wa Kinyambo witwa Umutoni wa Miriam baratabaza nyuma y'uko asahuriwe inzu yacururizagamo mu masaha ya saa 12 inzego z'umutekano zibereye mu kabari zirimo ziranywa inzoga. Akaba asaba ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwamurenganura ngo dore ko bwa kabiri asahurwa ariko yabivuga ntihagire igikorwa. Mu masaha ya saa 12 ubwo abaturage bageraga aho nkorera bampamagaye bambwira ko nibwe mpageze nsanga baciye urugi bakuyeho amafirabeto y'urugi baregura ariko babanje gucuruga mu mpande rurabananira bibananiye bahera ko baca ferabeto zikoze urugi izo hejuru nazo barazegura bagera mu imbere bafata ingufu eshatu zari mu imbere barazica baziciye bazihonda bazonze impaka ziciye. Nkomeje kubaza abaturage baraho bavuga ko babonye abanyero guhera saa kumi saa mbiri kugera saa sita abanyerondo baraho banywa inzoga. Izo nzoga babonye n'undi bazinyweraga bazinyweraga ku muryango wa gatatu uvuye aho nkorera aho ngaho kandi bakubwira ko bakwibye sangahe ama isabanye ibyo ntabwo nayimenye kuko nibwe muri njye nakinze saa kumi n'ebyiri nk'uko amategeko abigena saa kumi n'ebyiri z'umugoroba ndataha
kera umukubitubwira tuhageze saa 12 dusanga babiciye gutyo warangaye byatewe nuko ubwo nta mutekano uhagije haruhari kuko nabashinzwe kurinda umutekano nabwo bari binywera inzoga niba bari basinze bagiye niba baraho simbiza ko akabari begeranye niko baye banywera mu inzoga banyibye ibintu bifite agaciro k'1,559 amafaranga 600 kandi ni inshuro ya kabiri ku nshuro ya mbere ku itariki 8 nabwo bari banyibye ibindi bintu bihuye na miliyoni 1,233,400 ibyo nibyo nabashe kubara ko ari nibindi twakomeje tureba nyuma dusanga nabyo ntitwabyandikishe kandi nabyo babijyanye kandi nabwo umusore wasohotse nawe asaho ngaho yatubwiye ko nabwo yabonye abanyerondo bahagaze hejuru y'iyo botike yanjye bahora biba gutyo ni ku muhanda n'ahantu hose abantu baca hari n'amatara bayaka nibo nkeka kuko n'ubwa mbere bavuga ko bahababonye none bwa kabiri nabwo abatura hari abantu bari bambwiye ati bareba banywera inzoga njye nkeka ko ubwo ngubwo ari urasaba ikintu mu giturage muri rusange njyewe ndasaba ubufasha ubuyobozi bwo hejuru bumanuka bari bwo buza bunkurikiranira ikibazo bundenganure bamwe mu baturage batuye muri mudugudu ntibatinya kugaragaza yuko aba banyerondo ntacyo bamaze ngo dore ko usanga muri ibi bihe umujyi wa Kigali urimo byaguma mu rugo aribo usanga bibereye mu tubari cyanzanya numvise ari ibintu bidasanzwe kuba umuntu yibwa mu mudugudu inshuro zirenze imwe kandi ikibazo kigeze mu buyobozi ibyo bikadindira ntibigere n'ahantu bigera ngo umuntu wenda we babigenza koko babikurikirane nk'ahantu h'ubucuruzi ku muhanda numvise ari ikibazo dukwiye kugira kugeza hejuru natwe tutakwihererana twebwe ikintu dusaba ni uko bashyira umutekano uhagije ahantu hari hinjiriza mbese akagari amafaranga y'imisoro kuko birababaje kubona ahantu h'ubucuruzi hibwa inshuro zirenze imwe turifuza yuko hacungwa birengeje urugero kurusha uko hacungwaga mbere n'ubusinzi navuga n'akabari banyweramo aba banyerondo ko ari hano ibyo bimeze bite akabari ntago nzi ubuyobozi nibwo bubizi ariko tuba twakinze njye ndumva ari ibintu bibabaje bidakwiye gukomeza bikwiye gukurikiranwa bakajya bamenya yuko irondo niryo ryagakwiye no kubafungisha bwa kabiri gewe na nubwo narimbizi nari nzi bya mbere ko narimaze iminsi mbona arangura nari nzi ko byarangiye rero mbyutse numva ngo bamwe ibyo bwa kabiri nta nibyo nari nzi ni ukuri nanjye byaratuyobeye hese ku mbuno irondo batwishyuza 5 nabi baduhamagariza nabi akarere ngo twatinze iyo urengeje n'itariki 5 uko benda gukuniga ngo watinze kwishyura iryo rondo twishyura ubundi 5 byose rimaze iki buri muryango 5 harangiza bakagaruka ukumva ngo bakwibye ingufuri eshatu urumva wamenya uko baba babiciye turarinenga kabisa ese ubwo nimba umuntu baramwibye ejo bundi hakaba nta n'icyumweru gishize bakaba bagarutse bakongera bakamwiba aba yakingiyemo imbere amagufuri aba yakingiye inyuma no guhonda ingufuri ukuntu urusaku rwazo ruba bahinzi iki nicyo gihembwe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego kampani ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongeramusaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa amababi nka Woxoma Chromix ifite na sitika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na muri tike musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Rufuprometine na Boketi tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788-30-74-83 cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze Barton Rwanda Limited igisubizo cy'umuhinzi nyawe korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge bakazirika neza sharupante zigakomera
bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakarira hamabati bita traverse na rampa. Ya masafuriya yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha, kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25, cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze, amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Babyeyi, aha niho wari warifuje ku mwana wawe arererwa. Muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo, bigishwa ubumenyi butandukanye, kidagadura, bagasabana na bagenzi babo. Aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'Ikinyarwanda, Icyongereza ndetse n'Igifaransa. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Isuku igaragarira buri wese mu kigo, mu byumba by'amashuri, mu bwiherero, bwaba ubw'abakobwa cyangwa ubw'abahungu, kandi byose byujuje ubuziranenge. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita, kandi ryujuje intungamubiri akeneye. Muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho, kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marikeri. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab, aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Amasomo yashojwe, Nyandungu Great Lakes School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana. Nyandungu Great Lakes School Complex. Discipline, hard work and knowledge. Mubyeyi, andikisha umwana wawe imyanya igihari, yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji, hafi yo kuri 15. Reka amakuru yacu tuyakomeze ku makuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga hamwe n'ubucuruzi muri Zimbabwe yitwa Sibusiso Moyo, nako yitwaga wari umwe w'abasirikare bakuru bagize uruhare mu ihirikwa rya Perezida Robert Mugabe, yapfuye azize COVID-19 ku myaka 61. N'umwe amakuru y'urupfu rwa Minisitiri Sibusiso Moyo yemejwe kuri uyu wa gatatu n'itangazo ryavuye mu biro bya Perezida wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, aho yatangaje ko ababajwe no kumenyesha abantu ko Minisitiri Sibusiso Moyo yitabye Imana azize icyorezo cya COVID-19 mu bitaro byo mu gihugu. Moyo yagizwe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga na Perezida Mnangagwa nyuma gato y'irikwa rya Robert Mugabe mu gushyingwa 2017, inyuma ahita asezererwa mu gisirikare. Minisitiri Moyo yabaye Minisitiri wa gatatu uhitanywe n'icyorezo cya coronavirus muri icyo gihugu, nyuma abandi babiri bishwe nayo barimo Minisitiri wa Leta mu ntara ya Manicaland yitwa Dr. Ellen Ngwanzindamba wapfuye mu cyumweru gishize afite imyaka 63, hamwe na Minisitiri w'Ubuhinzi Penance Shiri wapfuye umwaka ushize. Zimbabwe ikomeje kwibasirwa n'icyorezo, aho ku munsi w'ejo gusa COVID-19 yahitanye abantu 52.
ibihumbi by'abanyatunisia bakomeje kwigabiza imihanda y'iki gihugu aho bamagana urugomo rw'abapolisi ruswa ndetse n'ubukene bukomeje kunuma mu rubyiruko rw'iki gihugu. Umunsi ku wundi urubyiruko na polisi bakomeje gutana muri yombi mu mijyi itandukanye y'iki gihugu. Abigaragambya benshi barashinja leta kutagira ikikora ku kibazo cy'akazi gakomeje kubiyanga muri iki gihugu. Perezida w'iki gihugu Kais Saied yakomeje gusaba ituze gusa ibintu byagabanyije uburakari bw'urubyiruko rwa ko ubutegetsi bwabateranye mu myaka 10 ishize nta ngamba zigeze zishyirwaho z'ikizere urubyiruko rw'igihugu kugeza ubwo magingo ayo urubyiruko rukomeje kwiheba aho amahitamo basigaranye ari abiri gusa kujya mu bihugu by'Iburayi mu buryo bunyuranyije n'amategeko y'icya kabiri no kwijugunya mu miriro bagahangana n'inzego za leta. Imibare ivuga ko umwaka ushize ibihumbi by'Abanyatunisia bagiye mu buryo butemewe n'amategeko ku mugabane w'Iburayi. Abigaragambye benshi bakaba baragiye bahurira ku mbuga nkoranyambaga aho intego yabo arugure ku butegetsi batitaye ku ngamba igihugu cyashyizeho zo gukumira icyorezo cya coronavirus. Tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbere yo gutakaza ububasha bwose bw'ubutegetsi, Perezida wa Amerika ucyuye igihe Donald Trump yasize habariye abantu 73 harimo uwahoze ari umujyanama we Steve Bannon. Uyu mugabo w'imyaka 63 akaba yashinjwaga kunyereza amafaranga yari yagenewe kubaka urukuta rutandukanya Amerika ndetse na Mexique. Steve Bannon ni umwe mu bagize uruhare mu bikorwa bya Trump yamaze umwaka 2016 byavuyemo rero kuyobora Amerika imyaka ine ishize. Nyuma nibwo yaje kwereka umuryango na Trump kuko barirwa kwa Steve Bannon biratuma ahanagurwaho ibyaha byose yarakurikiranwe. Ku rutonde rw'abaruwe kandi hagaragaraho Elliot Broid, umuraperi Dwayne Michael Carter Jr. wamamaye nka Lil Wayne. Umwaka ushize yafungiwe muri Miami muri leta ya Florida ashinjwa gutunga imbunda mu buryo butemewe aho byari biteganyijwe ko hagezwe imbere y'urukiko muri uku kwezi. Mu gihe yari kuzaramuka ahamijwe iki cyaha cyo gutunga imbunda, Lil Wayne yashoboraga guhabwa igihano cyagera no ku myaka 10 y'igifungo. Iki cyaha yarakurikiye nk'uko yagikoze mu mpera z'umwaka wa 2019 aho yafatanywe imbunda mu ndege bwite mu mujyi wa Miami aho polisi yanamusanganye mu urumogi. Bill Kahan Capri wamaye nka Kodak Black nawe yahawe imbabazi nyuma y'umwaka yaramaze muri gereza aho yarafungiye kugura imbunda mu buryo butemewe. Uyu musore yagombaga gufunga imyaka 3 yari kuzarangiza igihano cye mwaka 2022. Turacyari muri Amerika. Perezida wa Amerika Donald Trump wacyuye igihe n'ubundi yavuze ijambo rye ryo gusezera mbere yo kuva ku butegetsi. Yagize ati twakoze ibyatuzanye. Mu mashusho yashyizwe kuri YouTube yavuze ko yarwanye ingamba zikaze intambara zikomeye kurusha izindi kuko hari ibyo ngo bamutoreye. Trump n'ubu ntaremera na ko wari utaremera neza ibyavuye matora ayo mu kwezi gushize kwa 11 umwaka ushize aho yatsinzwe n'umudemokrat Joe Biden. Uyu munsi saa sita z'amanywa i Washington ni ku isaha y'isaa moya hano ku Muhima mu Rwanda. Ubwo ni mu kanya gato ya Biden araza kuba arahira magingo aya ngaya y'imihango ikaba yamaze no gutangira. Perezida Trump wegujwe n'inteko rero umutwe w'abadepite kubera gushikariza abamushyiye gutera inteko azatumizwa mu rubanza na Sena ya Amerika. Namara kuva mu mirimo n'ibimuhama ashobora kubuzwa kuzongera na rimwe kwiyamamaza. Nacyo hanini kigambiriwe niwe perezida wa mbere mu mateka ya Amerika wegujwe n'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ubugira kabiri. Mu ijambo rye Trump yavuze ko ubutegetsi bwe bwubatse ubukungu bukomeye cyane mu mateka y'isi. Isoko ry'imari n'imigabane rya Amerika ryongeye kuzamukaho. Ikigo cy'ikoranabuhanga Nasdaq cyazamutse 42% mu mwaka 2020 naho ikigo gihuriho kizamukaho 15% gusa. Bice bindi bisigaye by'ubukungu biri mu bibazo. Abakoresha bagabanyije imirimo mu kwa 12. Ubucuruzi buciriritse bwaraguye mu mezi ashize mu gihe benshi bakomeje kurira ko babuze imirimo. Trump yagize ati gahunda yacu ntabwo yari y'abarepublikani cyangwa se abademokrate ahubwo yari byiza ku gihugu kandi ibyo bivuze igihugu cyose. Trump avuye mu biro ahabwa amanota 38 amanota make yigeze ahabwa perezida wa Amerika ucyuye igihe. Reka Trezor afashe ku bunga bw'ibyuma dushyiremo amashusho yivugira turebe uburyo Trump yasohotse muri White House inzu isanzwe iturwamo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
ko prezida w'igihe w'Amerika Donald Trump yaje kuva White House mu kanya gato nyahubwo haraza kuba hinjira mugenzi we prezida 46 ni Joe Biden ubwo ngubwo kandi imihango ikaba yamaze kuba itangira mu kanya ku isaha Samuel ubwo biteganyijwe kwaza kuba arahira ahani naho dusoreje amakuru yacu mu kanya gato ku isaha y'3 amakuru aza kugaruka muraza kuba muri kumwe na Yadukunda Liliane ngiye mbashimire cyane nshimire Terezo twa kumwe ku buhanga bw'ibyuma mukomeze mugira ibihe byiza mukurikiriza gahunda duhabwa n'inzego z'ubuzima cyane cyane bari Kigali mugume mu rugo mu gihe nta gahunda zihutirwa mufite zituma muhava mugira ibihe byiza. Nukuri na uru rubanza rwagutsinda si we watekesheje iki kirungo cya Sante nukuri rwose mujye mwihanganira abantu ikirungo asante wowe ugiye guteka inyama ibishyimbo imboga ipilau n'ibindi biryo byose ugiye guteka ni haburamo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mabutika atandukanye ikirungo asante ni Mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheri n'ubunane Tecno Yes Phone tubafite igizaga hebuzo ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion turagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier Spox 5 na Spox 5 Pro Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto amafrigo televiziyo za furate za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tecno Yes Phone dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza. Cyangwa duhamagare kuri 0785 61 94 95. Cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products.